dale a subscribe. Mbega umukobwa we ariko sha ariko sha nzanagerageza tumva iki byanjye ko ngubona niba umwe ugumi wanyu uhereyo we uranya nde sha awana sha sinzi mirongo ine muri gusa Se chama uma ruína. Ah, ruína. Se mulher se mudar de moço já quase tive fuxão na rua na tarde me chamou. Vixambarjani já por igual. Quatro de comocha. Rambeixer. Né, uau, rambeixer. Rambeixer. Já na rede o cotorim, o tari correca. O ser gozo. Zero. Nabgarinjewe. Ariko ntabwo ugende utsebye kuriya kumuyobora ariko ndaguhakani ariko oya ndaguhakani ndu bibintu ndaguhakani ndyashoka rwose ndimangana mu mudugudu wa kadasumbwa hari ikibazo cyabayemo Wa musaza barihima noneho waranze aratunaniye. Ngo yagurishije ishyamba yarategeye Banque Populaire agira ngo umukobwa warangize kaminuza ariko urumva ko yagurishije ibitari bye ni deni ntararirangiza. Kugeza ubu ngubu rero banki ikaba yampamagaye ko nza kubafasha muri icyo kibazo niho ndimo kujya. Mbega umukobwa we ariko sha ariko sha nzanagerageza tumva iki byanjye ko ngubone ariko abasore baratomboye kweri ngo uzajyana uyu nguyu si sawa kanya muzaye urimo urakora iki hano urakora iki aho ngaho urakora iki aho Eu não sei se você está fazendo isso.
ibyo bimure ndashaka kumubaza ikibazo kimwe ikise kandi muri uyu kibazo ngufiteho muri uyu mudugudu mfite nyoboye turage magare n'umuvuge nabi bari kuko tumwe n'aje kumuceceka namwe ceceka bari mu mutaka arima ndama kimutegana ku parke jeho amakuru ari bisomere rwose ajya kuba ko yuko bwishije cyashamba wabategeye parke ku mafaranga bagura ishamba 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 se njya kuritera hari uko turi kumwe ndasubira sejyawe sijyana ishamba sijyana bo ishamba ni ijyawe ariko hari uburyo waritanzemo kumera amafaranga leta yaguhaye banke ntabwo ari iyawe banke ni igihugu utanga ingwate rero hari amafaranga baguhaye ugomba kuyishyura ariko udatanze ingwate leta wayitegeye nindamuka nsanze ingwate watangiye wategeye banke warayitanze warayigurishije ndaza kugufatira imyanzuro Okay. Kabiri. Karan. Tanir kote hariya n'ingofero. Ndi kubona amasaha y'abavumbye yageze. Uriyo wacyane ukuri gutinda. Ibi nabiza. Saya kuvumba yageze. Tafu. Kandi se ko ukwana kwa makofi gihe. Usubiye kuzerera umwariwo. Zere, yes.